Yesu ashimwe bene data. Amen. Tugeze muri wa mwanya dukunda, mwanya tumenyereye, mwanya mwiza, umwanya w'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana murabizi twamaze gusobanukirwa neza ko ari kimwe mu bigize ubuzima bwacu. Ijambo ry'Imana ni imibereho. Turarikunda kuko riratwubaka, riratuyobora. Ijambo ry'Imana ni ko kuri. Tudatinze rero uyu munsi hari icyo Imana yashyize ku mutima wanjye kuganira namwe. Ijambo ry'Imana mu minota itari myinshi tugiye gusangira, kandi ndizera neza ko turi bufashwe. Ariko reka tubanze tubisengere. Mana, turagushimye kuba umwanya mwiza utugejejemo. Uyu ni umwanya mwiza, ni umwanya ukomeye, umwanya wo kumva ijambo ryawe. Ni umwanya dukunda kuko ijambo ryawe riratwubaka, ijambo ryawe riratwungura, ijambo ryawe riduteza indi ntambwe. Ijambo ryawe niko kuri, ijambo ryawe riratumurikira, ijambo ryawe riradufasha. Turagushima rero ko uduha uburyo bwiza bwo kuryumva. Ni iby'agaciro, ni ibyo kugushimira Mana, kuko tuzi ko hari hamwe bidakunda, hari hamwe bitemera, hari hamwe batemerewe kumva ijambo ryawe. Ariko twebwe turagushima Mana ko kiduha aya mahirwe. Tugushimira n'uburyo bwiza washyizeho bwo kugira ngo abantu bajye bumva ijambo ry'Imana, tekinoloji washyizeho kugira ngo abantu bajye bumva ijambo ry'Imana rivugirwa hirya no hino ku isi. Ibyo nabyo Mwami ni ibyo kugushimira. Urakoze rero, ngaho bana natwe muri uyu mwanya, uvuge natwe twumve. Njyewe Mwami utoranije kuvuga mb'igikoresho, nciye bugufi Imana ntaba ari njyewe, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Ngaho rero Mwami, ngaho vuga natwe twumve, n'abazaryumva nabo bazafashwe naryo. Kandi Mwami, icyubahiro cy'ikibi cyawe igihe cyose, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ijambo ry'Imana nahawe uyu munsi turasoma mu Byakozwe igice cya 15, duhere ku murongo wa 6 tugeze ku murongo wa 21. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Mutwe w'amagambo haranditse ngo inama yabereye Yerusalemu. Intumwa n'abakuru bateranira kujya inama y'ayo magambo, habaho imburanya nyinshi. Maze Petero arahaguruka arababwira ati, bagabo bene data, muzi yuko kera Imana yantoranije muri mwe kugira ngo akanwa kanjye abe ari ko abanyamahanga bumvamo ijambo ry'ubutumwa bwiza bizeye. Imana irondora imitima y'abantu yarabahamije ubwo yahaye umwuka wera nk'uko yamuduhaye natwe. Ntiyashyiraho itandukaniro ryacu nabo, ahubwo yogesheje imitima yabo kwizera. Nuko niki gituma mugerageza Imana mwikoreza abigishwa imitwaro ba sogokuruza batashoboye kwikorera, ndetse natwe nuko? Ahubwo twizera yuko ubuntu bw'Umwami Yesu ari bwo buzadukiza nk'uko nabo bazakizwa nabwo. Abahateraniye bose barahora, bumva uko Barinaba na Pawulo babatekerereza ibimenyetso n'ibitangaza byose Imana yabahaye gukora mu banyamahanga. Barangije kuvuga, Yakobo aravuga ati, bagabo bene data, munyumve, Simoni yabatekerereje uko Imana yatangiye kugenderera abanyamahanga kubatoranyamo ubwoko bwo kubaha izina ryayo. Amagambo y'abahanuzi ahura n'ibyo nk'uko byanditswe ngo, hanyuma y'ibyo nzahindukira nongere nubake inzu ya Dawidi yaguye, nzasana ahasenyutse hayo, nyihagarike kugira ngo abantu basigaye bashaka n'Uwiteka n'abanyamahanga bose bitirirwe izina ryanjye. Niko Uwiteka avuga, ari we ukora ibyo byose. Abimenye uhereye kera kose. Nicyo gituma ku bwanjye ntekereza ko tureka kurushya
abo mu banyamahanga bahindukirira Imana, ahubwo tubandikire ngo bareke ibishushanyo, bareke ibihumanya by'ibishushanyo bisengwa no gusambana n'ibinizwe n'amaraso, kuko uhereye kera kose Mose afite mu midugudu yose ababwiriza ibye bisomerwa mu masinagogi ku masabato yose. Amena. Amena. Iri ni ijambo ry'Imana mu byakozwe n'intumwa. Yesu nyine yari yaramaze gusubira mu ijuru, intumwa zisigarana umurimo utoroshye, abigishwa basigarana umurimo ukomeye wo kubwiriza abantu ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Amena. Kubwiriza abantu ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ntabwo byari byoroshye, ntabwo byari byoroshye kubera ko ubutumwa bwiza bwagombaga kugera ku bantu bose, Abayuda n'abatari Abayuda n'abanyamahanga bwagombaga kubageramo. Ntabwo byari byoroshye, ntabwo byari byoroshye kuko deja Abayuda bo bari bafite ibyo bizera, bari bafite ibyo bizera, bari bafite amategeko ya Mose, bari bafite ibyo bahagazeho kandi bumvaga ko ibyo ngibyo nyine ari byo kuri. None abanyamahanga bo nabo bari bafite indi myizerere, basenga ibigirwamana, basenga ibishushanyo bibazwe, urumva nabo bari bafite indi myumvire. Noneho rero hakaba intumwa n'abigishwa bamaze kwakira Yesu, bamaze kumenya aho agakiza kabonerwa, nabo bakiri indi myumvire, bakiri indi myizerere kandi y'ukuri. Noneho rero guhuza ibyo bintu ntabwo byari byoroshye, guhuza ibyo bintu byari ibintu bikomeye. Ni ukwanga abigishwa bari bafite umurimo ukomeye, kwigisha Abayuda ngo bakire agakiza, kwigisha abanyamahanga ngo bakire agakiza, ntabwo byari byoroshye. Byasabaga izindi mbaraga, byasabaga kuzura imbaraga z'Imana, byasabaga gusenga, byasabaga umwuka wera kugira ngo abayobore. Imana idufashe cyane. Ahangaha rero ijambo ry'Imana dusomye ngo ni inama yabereye Yerusalemu. Inama ni ukuvuga ngo inama ni ngombwa. Inama, mu nama abantu bungurana ibitekerezo, bakagira ibyo bumvikana, bakagira ibyo bagerwaho. Kubera ko ntabwo imyumvire aba ari imwe, uko abantu bumva ibintu ntabwo aba ari kimwe, ariko iyo habaye inama mwayisengeye muyobowe n'umwuka wera mugera ku myanzuro myiza. Imana yacu ishimwe. Noneho ahabanjirije aha twasomye mbere y'iyi nama ngo hari habaye impaka hejuru gato yahangaha nyina aho igice cya 15 gitangiriye, ngo hari habaye impaka zivuye mu byo gukebwa. Noneho kukubwiriza Abayuda ubutumwa bwiza, bo iyo mihango yo gukebwa bari bayifite, byari mu mategeko ya Mose ko bagomba gukebwa, ariko noneho bakagiraho kwakira agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo. Ku banyamahanga rero niho haje kuba ikibazo. Banyamahanga bo basenga ibigirwamana, bafite imyizerere yindi, urumva n'abanyamahanga by'Imana ntibabikozwa, ntibabizi. Nuko noneho ariko kubera ko icyo Imana yavuze gikorwa kandi kikagerwaho, Imana yari yaravuze ko n'agakiza kazagera mu banyamahanga, noneho bakagera mu banyamahanga barakakira, barakakira mirimo n'ibitangaza birakorwa, Mwuka Wera aramanuka, Petero akoreshwa ibitangaza, Pawulo akoreshwa ibitangaza, aba ba Barinaba, noneho Mwuka Wera akamanuka. Noneho rero nka bajya impaka zo kuvuga ngo urumva bari bavanze, hari harimo Abayuda bakiriye agakiza, noneho Abayuda bakiriye agakiza bakavuga bati abanyamahanga nabo ubwo bakiriye agakiza ni byiza, ariko bagomba gukebwa. Noneho abandi bakaba bati uko tuzi Yesu atanze agakiza, ibyo gukebwa turumva atari ngombwa. Hakaba impaka rero z'urudaca, reka mbabwire bene data, impaka abantu bagira ntabwo ari iza none. Kubera ko ikintu tugomba kumenya tugagisobanukirwa ni uko imyumvire y'abantu igihe cyose bitandukanye. Abantu bagira ibitekerezo bitandukanye, abantu bagira imyumvire itandukanye. Uko umuntu abona ibintu, uko umuntu yumva ibintu, sikunda byumva, ariko ntabwo bibuza kubana amahoro, ntibibabuza gufatanya umurimo w'Imana. Mujya naho hari byinshi mutahuza, ariko umurimo w'Imana ugakorwa kubera Umwuka Wera uri hejuru y'ibyo byose. Kubera ko Umwuka Wera araza akabiringaniza, nubwo utumva ikintu
kimwe n'undi ariko ntabwo bibuza uwibo w'Imana gukomeza Imana idusobanurire Imana itugirire neza noneho ngo haba impaka nyinshi bamwe bavuga bati ngo bagiye ahitwa ngo bamaze guherekezwa n'itorero ngo ni hejuru hari twasomye ngo banyura ifoyinike ni Samariya noneho bagenda bavuga ibyo ngibyo bavuga ubutumwa bwiza bavuga nibyo by'izo mpaka bukebwa kudakebwa noneho basohoye i Yerusalemu baraterana bigishwa intwara aterana bakora inama inama ni ngombwa bakora inama ngo baganire kuri icyo kintu ese abakiri umwami Yesu abakijijwe abari muri Kristo Yesu ni ngombwa ko bakebwa cyangwa si ngombwa cyari ikibazo gikomeye ariko kubera gusenga Imana itanga imyanzuro myiza kubera ko mu gihe cya none abenshi iyo habaye amanama hari igihe amanama arangira bamwe bivumbura ntabwo ari byiza inama zigomba kuba kandi zikarangira zubaka umurimo w'Imana ugakomeza bene data bakora inama rero ahangaha twasomye Petero arahaguruka arababwira ati bagabo bene data muzi yuko kera Imana yantoranije muri mwe kugira ngo akanwa kanjye abe ari ko abanyamahanga bumvamo ijambo ry'ubutumwa bwiza bizere Imana irondora imitima y'abantu yarabahamije ubwo yabahaye umwuka wera nk'uko yamuduhaye natwe hatangiye rwose kugira abanyamahanga Imana nirondora imitima nayo yabahaye umwuka wera nk'uko natwe yamuduhaye ubwo urumva aratangira arisobanura kugira ngo bumve ko abanyamahanga nabo bagomba kwemerwa kuko Imana yarabemeye mwene data niba umuntu Imana yaramwemeye ntabwo wowe washinga urubanza Imana idusobanurire Petero arababwira ati banyamahanga mwuka wera yaramanutse nabo bakiriye agakiza Imana idufashe ngo ntiyashyiraho itandukaniro ryabo ntiyashyiraho itandukaniro ryacu nabo ntabwo Imana itandukanya abantu imbere y'Imana turangana mena Imana ishimwe ngo ntiyashyiraho itandukaniro ryacu nabo ngo ahubwo yogesheje imitima yabo kwizera umwami Yesu ngo nuko niki gituma mugerageza Imana mwikoreza abigishwa imitwaro basogokuruza batashoboye kwikorera ndetse natwe nuko ngo ahubwo twizera yuko ubuntu bw'umwami Yesu ari bwo budukiza nk'uko nabo bakizwa nabwo Imana ishimwe agakiza kabonerwa muri Yesu kwizera umwami Yesu munakihana ibyaha agahindukira akaba umwana w'Imana ibyo birahagije mwimushyiraho ibi indi mitwaro mwizana iby'indi mihango oya ahangaha biri kutwigisha ikintu gikomeye cyane mu kwizera kwacu mu kwizera Imana mu kwizera umwami Yesu mu kumukurikira mu kumukorera biri kutwigisha ibintu byinshi cyane Imana ntabwo irobanura ku butoni icyo ni cyo tugomba kumenya Imana yacu ntirobanura ku butoni uyubaha wese mu mahanga yose iramwemera nta mpamvu rero twebwe gucirana imanza nta mpamvu yo kurobanura abantu oya uwe uwizera wese Imana iramwemera aha rero Petero arimo abasobanurira bene data bariya abantu Imana yarabemeye ibaha kumwuka wayo wera nk'uko natwe yamuduhaye ntabwo ishyiraho itandukaniro ryabo natwe yadufashe kimwe nabo ibaha ibyasezeranijwe ni mubemere Imana ishimwe ngo abahateraniye bose barahora Petero yavuganye ubutwari izi umwuka wera ngo barahora bumva uko Barinaba na Pawulo babatekerereza ibimenyetso n'ibitangaza byose Imana yabahaye gukora mu banyamahanga abanyamahanga bari babaye ikibazo
barangije kuvuga Yakobo aravuga ati bagabo bene data munyumve Simoni yabatekerereje ko Imana yatangiye kugenderera abanyamahanga kubatoranyamo ubwoko bwo kubaha izina ryayo amagambo y'abahanuzi ahura n'ibyo nk'uko byanditswe nuko uvuga ngo byari byarahanuwe aba bantu rero bagendaraga n'ibyanditswe bayoborwaga n'ijambo ry'Imana bakabaza ubuhanuzi uko bwavuze Imana itugirire neza bakabaza ubuhanuzi icyo bwavuze bakareba n'ibihe basohoyemo noneho hari hari ubuhanuzi uko byanditswe ngo byanditswe kera mbere hari haranditswe ngo hanyuma y'ibyo nzahindukira nongeye nubaka inzu ya Dawidi yaguye nzasana hasenyutse hayo nyihagarike kugira ngo abantu basigaye bashaka n'Uwiteka n'abanyamahanga bose bitirirwe izina ryanjye n'abanyamahanga bajemo n'ubuhanuzi bwanditswe bwari bwaranditswe kera ngo hanyuma y'ibyo nzongera nsane inzu yaguye ya Dawidi nongeye nyihagarike kugira ngo abantu bongere banyubahe abantu bongere bangarukire kandi noneho n'abanyamahanga nabo n'abanyamahanga nabo bitirirwe izina ryanjye niko Uwiteka avuga ari we ukora ibyo byose abimenye guherekera kose byari byarahanuwe urumva inama bakoraga zagendanaga n'ibyanditswe mwene data ni mujya mukora amanama mujye mugendana n'ibyanditswe byera byanditswe byera bivuga gute jambo ry'Imana rivuga wiki bantu bareke gukoresha amaranga mutima yabo bantu bareke gukoresha ibyiyumviro byabo jambo ry'Imana rivuga wiki jambo ry'Imana rivuga wiki Imana itugirire neza arabibutsa yibutsa uko ibyahanuwe bivuga ijambo abanyamahanga rizamo ko nabo bazinjira muri gahunda yabubaha Imana ngo nicyo gitumye ku bwanjye ntekereza ko tureka kurushya abo banyamahanga bahindukirira Imana ahubwo tubandikire ngo bareke ibishushanyo ngo bareke ibihumanya by'ibishushanyo bisengwa no gusambana n'ibinizwe n'amaraso kuko uherekera kose Mose afite mu midugudu yose ababwiriza ibye bisomerwa mu masinagogi no mu masabato yose arabakebura tureke kurushya abanyamahanga tureke kubarushya hari ikintu bishaka kutwigisha bene data iyo umuntu atarakira ubutumwa bwiza iyo umuntu akiriyo afatwa nk'umunyamahanga ariko iyo abwirijwe ubutumwa bwiza akihana agahindukira akava mu byo yarimo abahindutse umwana w'Imana jambo ry'Imana yatubwira iki abantu nk'aba ngo tureke kubarushya ubu ni iki jambo ry'Imana ashatse kutubwira tureke kubashyiraho ibintu bikakaye urabona abanyamahanga barimo bakira ubutumwa bwiza ku bwinshi bumva re excited cyane nabo bayobotse iyo nzira ni amahirwe kandi akomeye twagiriwe ubuntu bukomeye kuba nazo twaraje muri iyi nzira Imana ishimwe twari abanyamahanga nta masezerano twari dufite isezerano ryari rifite abayisiraheli nibo bari ubwoko bw'Imana yitoranyirije ariko byarahanuwe ngo hanyuma nzahindukira nze nongere nsane ibyasenyutse n'abanyamahanga bagemo Mana warakoze Imana natwe twinjizamo nyuma rero hatangira iby'impaka ngo nabo bakebwe nabo bamere nk'abayuda bagende mu migenzo nk'iyi bakore nk'uko dukora bimyere gutera gutya mwuka w'Imana arabihishura bene data mwuka w'Imana ajya abahishurira igikwiriye abantu babe mu mpaka z'urudaca abantu babe mu bidafite umumaro abantu bareke kuremerera abantu bareke gucira abantu imanza ngo uyu nguyu dore ukuntu ameze ngo ntago ameze nkatwe ntago asa natwe oya niba Imana yamwemeye nawe mwemere Imana ishimwe mworohereza abantu gukizwa
mworohereza abantu kwakira umwami Yesu. Nimubashyireho ibaremerera, mubashyireho amategeko ashaririye, woya mubagenze gake, mwuka wera arahari, mwuka wera arahari ngo asobanure ibintu. Muntu nakizwa mugenze gake, mworohereze, mwigishe, mwuka wera azagenda amusobanurira icyo gukora. Mana ishimwe, mwuka wera genda asobanurira abantu, ukagenda barekesha ibintu. Ariko aha ngaha nanatangaye, kuko intumwa ubwazo nazo zavuze ati se mwibashyiraho imitwaro basogokuza batabashije gushobora, natwe ubwacu ntabwo twabishoboye. Aha rero harakomeye kandi harimo ibanga rikomeye, kubera ko abantu bashaka kubwiriza ibintu abantu ngo babikore, kandi mu by'ukuri biceka inzu ubwabo basanga nabo hari aho batabishobora. Aha nicyo intumwa zavugaga, basogokuruza bacu ibyo bintu ntabwo babishoboye, ntabwo babikoze uko byagomba gukorwa. Yewe natwe ubwacu ntabwo twageze kubufatira urukwiriye, ariko Imana yaratwemeye. Mureke bene data begere umusaraba, mureke bene data baze, nimubareke, nimuborohereze. Imana itugirire neza, Imana itwigishe. Iri jambo hari icyo rishaka kutwigisha kandi gikomeye, kuvuga ubutumwa bwiza tugendeye ku ijambo ry'Imana, tugendeye ku byanditswe, tutarobanura abantu ku butoni. Aho harakomeye. Ikintu cyitwa kurobanura ku butoni Imana iracyanga. Imana yanga abantu barobanura abandi, Imana yanga abantu bironda, ababo gusa oya, ntabwo ibyo ngibyo Imana ibishaka. Kuko Abayuda bashaka kuvuga ngo twe turi Abayuda, dufite uko tumeze n'uko tugenda n'uko dukebwa n'ibyo byose, none rero ubwo abanyamahanga bavuze ngo nabo ngo baze ngo bakene, nabo bagomba gukebwa, bagomba kugenda n'uko tugenda, ngo bakora nk'uko dukora, ntabwo turi bubyemere, ntabwo turi bubane nabo badakebwe, ntabwo nibyo, ntabwo tuzabyemera. Impaka ngo ziba ndende, ariko Umwuka Wera yaraje arayobora, Umwuka Wera yaraje arayobora, abayobora no mu byanditswe, abayobora no mu byahanuwe. Abereka agakiza Yesu atanga uko kameze. Muntu niba yihanye akakira umwami Yesu akava mu byaha, nta mpamvu yo kumushyiraho indi mitwaro iremereye, amakondisiyo menshi cyane menshi cyane menshi cyane. Woya mumugenze buhoro, Umwuka Wera arahari kugira ngo ayoboshe. Mana ishimwe, Umwuka Wera arahari. Umwuka Wera niwe utuyobora, Umwuka Wera niwe udusobanurira, Umwuka Wera niwe utwemeza iby'ibyaha tukihana. Ni Umwuka Wera ubikora, kakwereka wiyo kintu kidakwiriye ukakireka. Umwuka Wera, Umwuka Wera niwe uyobora. Umwuka Wera agomba kuyobora itorero, mwajya gukora inama mugasenga mugasaba Umwuka Wera akaza akayobora, impaka zanyu zikagira umwanzuro mwiza, impaka zanyu zikarangira umurimo w'Imana wubatswe udasenyutse. Imana idufashe cyane. Umwuka Wera aganze, Umwuka Wera ayobore, yerekane ibikwiriye n'ibidakwiriye. Umwuka Wera bihishure, atari imyumvire y'abantu, atari imirebere y'abantu. Umwuka Wera bari uyobora. Imana idufashe. Iyi nama yayobowe n'Umwuka Wera, iyi nama yabereye i Yerusalemu yayobowe n'Umwuka Wera. Inama dukora zijye ziyoborwa n'Umwuka Wera, tujye impaka zubaka, tugere ku myanzuro mwiza ifatika yubaka ubwami bw'Imana. Imana itugirire neza. Amanama ni ngombwa, tukayasengera kandi tukubahana, tukubahana. Abanyarwanda bavuga ngo twirinde impaka zangu turwane, impaka zangu turwane, oya, ahubwo impaka zubaka, zigira ku myanzuro ifatika. Umuntu niba afite uko yumva ibintu nabivuge, abandi nabo bamukosore mwituze, kandi binjire mu ijambo ry'Imana nta bipfunsi, nta bukana, nta oya, si byiza, si ngombwa, si ngombwa. Impaka zo zibaho, mutabona ibintu kimwe, nta kibazo kirimo. Icyangombwa ni uko umwanzuro uba mwiza, Umwuka Wera yabyivanzemo. Amen. Abene data, Imana ibahe umugisha, turi kubaka ubwami bw'Imana. Yesu yadusigiye umurimo wo kumuhamya no kubwira abantu gukizwa, kwihana bakava mu byaha bagakurikira umwami Yesu. Ni byiza,
ibyo tugomba kubikora tuyobowe n'umwuka w'Imana, tuyobowe n'imbaraga z'ijuru, ijuru riradushyigikiye, umwuka wera akatuyobora kugira ngo tubashe gukora umurimo w'Imana nk'uko bikwiriye, mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye tugakora. Imana ibahe umugisha bene Data ubwo gukurikiza ijambo ry'Imana n'abazarikurikira kandi kuri YouTube. Imana ibahe umugisha, Imana ikomeze kutwagura, Imana ikomeze kutwiyereka ubugiye kubwije, kuko nitutagwisare tuzasarura. Reka dusenge. Mana turagushimye ku ijambo ryiza utugejejeho, iri ni ijambo rikomeye. Iyi nama yabereye i Yerusalemu ntabwo yari inama yoroshye, kubera ko impaka zari nyinshi mu bantu Bayuda, mu Bafarisayo, mu banyamahanga, mu bigishwa, mu ntumwa, byari ibibazo. Ariko shimwa Mana ko Umwuka Wera yakoze imirimo, Umwuka Wera yarubutse akora imirimo. Ningize Mwami ngo amanama dukore yo kubaka ubwami bwawe, Umwuka Wera ageze ayobore. Mana tugere kubifatika, yubaka ubwami bwawe. Urakoze rero, ngaho shoboza bene Data ku isi hose kujya bayoborwa n'Umwuka Wera. Umwuka Wera akabereka igikwiriye kuba aricyo gikorwa, izina ryawe rikarushaho kwamamara. Ngaho duciye bugufi, wowe ushyirwa hejuru kuri Imana. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen.